amateka y'u rwanda nk'uko twese aturuta iteka tugira tuti nta mukuru uruta amateka twese aradusumba aratubyaye turayiga akatwigisha tukayamenya amazina akomeye cyane nka yuwiwa gatanu musinga uzwi ku izina rikomeye cyane rya rugwiza kurinda nkubiteyi manzi akaba mutara wa gatatu rudahigwa ndetse na murumuna we muntu wa gatanu ndahindurwa azwi uzwi ku izina rikomeye cyane jy'indahanguka indahanguka ayo mazina atatu agiye kutuyobora muri iki kiganiro tuyoborwamo n'umushakashatsi akaba umwanditsi Sanzabera jean dodire reka tumuhe ikaze ubundi ibya rwiza kurinda nk'ubitoye imanzi n'indahanguka umwana na se hanyuma n'umuhungu na murumuna umuna we twinjire mu kiganiro Sanzabera ayo matsiko yose yubakiye kuri aya mazina atatu y'abami batatu ku ngoma z’abami b'u rwanda musinga umuhungu we rudahigwa na muri uwo muntu wari ndahindurwa ikaze urakoze cyane mushingwa birori TV gushimiye yuko umpaye ikaze muri iki kiganiro aho tugiye gutekerezwa amateka y'abami batatu ba nyuma b'u rwanda yohiwe akatana umusinga wari ufite izina ry'ubutwari rugwiza kurinda umwami mutara wa gatatu udahigwa nk'ubito y'imanzi ndetse na kigali wa gatanu urwabo bugiri ingabo y'indahanguka tubahaye ikaze rero bakunze bahawe TV abari hakurya y'amazi magari abari no mu rwanda n'ibihugu by'abaturanyi muze dutaramane tumenye imwe mu mateka iranze abakurambere impangarwanda cyane cyane abami batatu abamama makumyabiri n'umunani batwaye u rwanda muracyari kumwe n'umusizi nsanzayora jean dodier intiti itekereza ingoma umurinzi w'amateka n'umuco w'igihugu ngaho ngwino rero nkubwire akaso ngo dore ko nagiye kera nkabona bunagufwa ry'igiho tugiye kubimburira ku mwami mwamiyuha umusinga amateka y'amavunavu amavuko ye kugeza ku ndunduro y'ingoma ye tuvuge ibyamubayeho yaba mu buzima bwite no mu buzima bw'igihugu nubwo bimwe twabikomajeho mu kiganiro twavuze cy'abakuru n'ib'abadage n'ababirigi uburyo gikoranye n'abami b'u rwanda ariko ubwo tugiye kwinjira mu buzima bwite bwa buri mwami mu bami batatu basuzumije byinshi mu byashoje ingoma y'igihugu cy'u rwanda hari ibintu bitatu by'umwihariko cyangwa se bine ababamukori batatu bagize biruta ibyami mu rwanda icyambere e nabami bakomoka mumuryango umwe w'abahindiro nabami batatu mubami batandatu bavuye munzu y'abahindiro abami bavuye mu nzu y'abahindiro harimo mutararwogera harimo kigeri rwa bugiri harimo miwambwe rutarindwa harimo bihmusinga harimo mutara rudahigwa ndetse na kigeri ndahindurwa nk'ububambi batatu bashoje ingoma y'abahindiro mu bami batandatu bakomoka mu nzu y'abahindiro ikindi cya kabiri gikomeye bakoze mu mateka yabo ni uko uyuha umusinga yafashe ingoma akoze kudeta yambura mukuru we rutariwe rw'ubutegetsi ingoma arayihenentura haba icyuzi gikomeye cyane hapfa abantu benshi bazira gushyigikira umuryango wa musinga wo kwa nyina wabega ndetse n'abari bashyigishye uwo rutarindwa umubaha n’abakono icyo nacyo ni kimwe cyabaye kuri izi ngoma cyane cyane iyoheye umusinga ikindi gikomeye amateka tugaragariza ni uko mu mateka y'u rwanda ari cyo kigero cyangwa se ikiragano cyabayemo abami bazunguranyije mu rwego rutandukanye n'urugenwa n’ubwiru icya mbere nta mwami wazunguraga undi adatanze ubudahirwe yazunguye se kandi akiriho nta mwamiwe azungurwaga na murumuna we kereka umusinga yazunguye mukuru we ku bwa bwakudeta kandi yagombaga yagombaga kuzungurwa n'umuhungu we nanone musinga azungurwa n'umuhungu we adatanze kandi nanone mutara Rudahigwa azungurwa na murumuna we kigali ndahindurwa utwo ni udushya twabaye ku ngoma y'uyu mubyeyi yuhi musinga ndetse n'abahungu be babiri n'abahungu be babiri uwitwa mutara rudahigwa ndetse na kigali ndahindurwa ikindi cyabaye kuri iyi ngoma ni uko bakoze agashya bagahindura itonde ry'uruhererekane rw'amazina y'abami b'u rwanda ukurikije uruhererekane rw'amazina y'abami b'u rwanda ubundi mibambwe azungurwa na yuhi barabikoze n'ibyo mibambwe rutarindwa yazunguwe na yuhi musinga yuhi akazungurwa na mutara nibyo ariko ukurikije ubuherekanirwe umuteka y'u rwanda mutara rudahigwa yagombaga kwitwa ubundi kirima kuko ingoma z'abami b'u rwanda iyo ingoma enye eshanu za mbere zijemo mutara eshanu zikurikiyeho zizamo kirima ni ukuvuga ngo eshanu zamubanjirije zari zirimo mutara rwogera ni ukuvuga ngo rero ririya zina mutara rudahigwa yahawe ubundi yagombaga kwitwa kirima wa gatatu rudahigwa ariko icyo gihe iryo zina barikuyeho bakuramo izina rya kirima ndetse mutara yagombaga kuzungurwa na kigeri yego nibyo hanyuma kigera akazungurwa na mibambwe ariko mu mateka yabayeho yakurikiye umwami Rutarindwa amazina ya mibambwe ndetse na kirima bayakuyeho u rwanda rusegara na kigeri mutara ndetse na yuye ibyo ni bimwe mu bishya byaranze ingoma z'abubami batatu mubyeyi ndetse n'abana be ariko mbere ya byose reka tubanze duhere kuri iyu musinga amavunamo n'amavuko ye dukomeze tugere ku ntunduro y'abahungu be ku butware bw'ingoma y'u rwanda umwami yuhi musinga ni mwene umusinga Rwabugiri na nyirayuhi ikandogera musinga yavutse ahasaga mu gihumbi magana inani mirongo inani na gatatu avukira ka muronsa mu ntara ya kivu ya ruguru icyo gihe hari mu ngoma y'ubuhunde kuvukira muri congo cyangwa se mu ngoma y'ubuhunde byatewe n'uko rwabugiri yari yagabyeho igitero ajyana wari ukuriwe ati ambe hafi mube hafi atatazabyara ari kure yanjye agahura n'ibibazo rwabugiri na kanjogera bafata inzira babaragiye bajya ku musozi wa kamuronsa muri congo ubu niho habarizwa muri kivu ya ruguru aba ariho umusinga avukira amateka abubatse kuri uwo musozi ni uko uwo musozi wabuze amazi kanjogera amaze kubyara abura amazi inka bari bamuzane yo kumukamirwa ibura amazi rwabugiri agwa mu majuni azenguruka uwo musozi n'ingabo ze barangije babona amazi mu muzi w'uwo musozi nuko rwabo ariruhutsa avuga ijambo rikomeye cyane ati mbonye byombi umugore wanjye arabyaye inka zikamirwa umugore wanjye n'umwana wanjye zirahari none mbonye n'amazi yo kuzuhira kugeza na n'ubu mu mateka y'u rwanda aho mu mateka ya kongo haracyitwa mbonye byombi ngo kuko iyo uyu musinga yavutse ahasaga mu gihumbi magana inani nane gatatu avukira aho bita kamuronsa muri kivu ya ruguru ubu ni mu gihugu cya kongo mu mateka yayiha Musinga ni umwami wahuye n'ibizazane n'amakozere atagira ingano kurusha abandi bami bamumanjije kuko amakozere ye inzira inyerera inzira nzitane irimo amahwa menshi yayitangiranye akimara kuvuka amateka muzayakurikirana mu kiganiro cyahise cy'intambaro ku rucunshu cyagaragaje yuko intambara ari ku rucunshu yagize uruhumbikiro ku ngoma ya Mutara rwogera na nyina nyiramavugu nyiramunge na musinga rero byamugizeho urwo ruhumbikiro rw'ibiti umutara rwogera na nyina bateye byashaririye uyu musinga cyane kwisharira na nyina Kanjogera bituma babaho mu buzima bugoranye burimo amahwa burimo ibisharira byinshi <coughs> <coughs> kanjogera akimara kugera ibwami yahuye n'ikibazo kivuga ngo abega bagarutse ku ngoma kandi ubwiru bwari bwarabaciye mu gihe cy'ingoma ako kubaca ahubwo bwarabaheje ingoma zigera muri zirindwi ngo imyaka cumi isaga batasubira ibugabekazi bwumgoma y'u rwanda ibyo bakimara kubitekereza kanjogera ubwo yarongorwagana rwa bugiri abiru bari inkoramutima abiru bashesha akanguhe bo ku ngoma ya rwogera bageze bati iyi ingoma igarutse i abega bahawe ubugabekazi nanone baratangira rero batekereza uko bashoboye kose kugira ngo bazarebe uburyo abana akanjogera zabyarana rwabo giri bose bazabice hazabure n'umwe uzungura ingoma y'u rwanda ukomoka ku bagore b'ibwega icyo gihe nibwo muri umunani umukuru wa musinga witwaga munana wavutse mu gihumbi magana inani mirongo inani ngira ngo mwarabyumvise mu ntambaro ku rucucu yarazimiye bamutwara afite imyaka ibiri arabura burundu ntabuze irengero rye gusa ku batarabonetse atakiriho ubwo yarapfuye umusinga nawe ageze mu kigero cy'imyaka itatu ine baramwibye bamushyira mu giseke bajya kumujugunya muri Nyabarongo. abantu bari bamutwaye bageze mu ishyamba y'aho bita mu burwi ubu ni mu karere ka gisagara bikanga abajura batereka igiseke hasi bariruka abantu baraza baragiterura barakijyana kuko umusinga yaratangiye kumenya kuvuga. aravuga ati data ni umwami ni kigererwa bugiri mama ni nikandugira urumva ko abo bantu bamutwaye bakomeje kumubaza cyane aho akomoka ibyo byose kandogira na kigali rwabugiri bakomeza kubika mu mutima wabo ariko impamvu yabiteraga rwabugiri we yari abizi yuko impamvu ituma ibyo byose biba ari uko badashaka yuko abega basubira ku bugabekazi arabiceceka arabyihorera kandogira we ntamenye impamvu nyirizina ituma ibyo byose bibe nuko musinga baza kumuzana bamugejeje ibwami rwabugiri arabashima cyane kandogira agabira abo bantu inka zuko barukuye umwana we ngo kuko yuha imusinga yakiriye yabaye inkwiye hato arukuka amenyo ya rubamba n'abagiye kuhasiga ubuzima rahasaga mu gihumbi magana inani icyenda gatandatu nibwo yuha imusinga yakorewe mu ngata na ba nyirarume barimo kabare na ruhinankiko ndetse n'umuhungu wa nyirarume witwaga witwaga umuhungu wa ruhina joro bose baraje barwanya urutaringwa kubera byinshi mwumvishe by'intambwe yo ku rucuncu kugira ngo bashakaga yuko abega babarimbura bagashira ariko birwanaho barwanira ingoma barwanira n'umwana wabo wihe musinga kugira ngo nawe atahasiga ubuzima kugeza ubwo bakoze kudeti bakora ihirikabutegetsi nuko gakura rutarindwa ku ngoma wihe musinga afata ingoma gutyo intambara yo ku rucunshu yagejeje yuha umusinga ku butegetsi yabaye mu kuboza mu gihumbi magana inani icyenda gatandatu rugwiza kurinda yuha umusinga yihima ingoma muri ibyo bihe ayitwara imyaka igera muri makumyabiri n'itanu kuko yatanze mu gihumbi magana ke bamwambuye ingoma mu gihumbi magana cyenda mirongo itatu na rimwe urumva yuko ni imyaka igera muri mirongo itatu n'itanu yatwaye ingoma y'u rwanda yihe umusinga akimara kwima ingoma ntabwo yorohewe na hato kuko abantu bakomeje kwigumura baziza yuko yafashe ingoma mu buryo butari bwo ibitero hirya no hino nyina na basaza be Kabare na ruhirana nkiko bakomeje kubirwanya bageze ubwo bagejeje agahenge ku gihugu muri ibyo bihe ahabwe abantu benshi hari nk'abakusi bakomoka kwa nkusi barwabika rwagahindiro baguye mu bitero byagabwe mu gihumbi magana cyenda na gatanu bafatanyije n'abadage n'abandi benshi bagiye bapfa bazira inkurikizi za rucunshu ibyo byose rubwiza kurinda yari ahari abireba nk'umwana bitewe n'uko yari mutoya ntabwo bahise bamuha ingoma ahubwo yabanje gutegekerwa na nyina wahawe izina ry'ubwami rya nyirawihikanjogera nka musinga wahawe izina ry'ubwami rya yuwiwi wa gatanu musinga afatanya nyina kanjogera na basaza bkabare na ruhina nkiko bamufasha gutwara urwanda muri ibyo bihe yakubitanye nabyo nibwo abakoroni b'abadage binjiye mu rwanda basezerana nawe yuko bazafatanya mu gutegeka urwanda mirongo 5 kw yibitekerezo musinga awe mirongo 50 'ibitekerezo hanyuma bagatwara urwanda igihe cyagera bamakukeza ku kigero ciza cyifuzwa bakaruha ubwigenge undi bakasubira iwabo ntabwo byabujije yuko musinga yakomeje kugira abanzi benshi barimo uwitwa ndungutse n'abasabya ba nyirantwari bamwigumuyeho cyane bashaka kurwanya intambara yo guhorera utarindwa wibwe ingoma akayamburwa ku bw'agaherere kugeza ubwo ahagwa apfuye atanze yitwikiye mu nzu we n'umugore we nk'uko ibyo ariko abadagiye babimufashijemo ni uko batsinda basibya na nyirantwari wivuganywe basibya ba nyirantwari ndetse na ndungutse bivuganywe n'umutwaro wari ukomeye cyane rw'ubusisi rwa kigenza cya Rwakagara hari n'abandi yarwanye nabo bo mu gisaka bashakaga kongera kugarura ingoma y'igisaka abadage baramufasha barabibirindura abo bantu bashakaga kugira ngo bagare ingoma y'igisaka bari bafashijwe n'abapadiri b'izaza icyo gihe hacibwa iteka y'uko bagomba kuvayo hagira umupadiri w'umufaransa wongera gusigara ku mupaka w'u rwanda ibyo byose nibyo inabj... musinga yahuye na byo musinga mu91bi bamukateho imipaka y'u rwanda barayikata areba ariko aba uko abigenza byose biturutse ku kuba abantu bahawe kwerekana imbibi z'u rwanda cyaraziraga yuko ugaragaza aho urwanda rugeze

nuko u rwanda rusigarana kimwe cya gatandatu bitanu bya gatandatu abadage n'ababiligi barabikata babyomeka ku gihugu cya kongo kuri kongo hajyayo kilometero kare zisaga jana makumyabiri na biri naho muri uganda hajya zisaga ibihumbi cumi na birindwi mu rwanda zisigarana itatu n'umunani ibyi byose byabaye Yuhi Musinga bireba rugwiza kurinda biramuyobera igihumbi magana cyenda cumi na kane habaye intambara y'isi yose iturutse ku mateka menshi mutayoboye mutayobowe y'ubushotoranyi bw'abanyaburayi b’ubwabo. ubwabo ariko rero bitewe n'uko n'ubundi abanyaburayi benshi ntabwo bacana bacanaguhaka n'ubwo binjiye muri afurika baje gukuruniza ariko n'ubundi bazanye bwa budorodori bw'iwabo zanzangano n'amatiku nibyo byakuruye intambara ya mbere y'isi yose mu rwanda abadage bumvaga yuko bahamye babonye ibihugu bagomba gukuruniza ariko ababirigi ntabwo bigeze banyurwa nuko bafite igihugu kimwe cyitwa kongo bavuga bati reka turwane n'abadage tubambure biriya bihugu bari barahaye gukuruniza hanyuma tugire ubutaka twigengaho nguko uko ababirigi bashoje intambara ku badage batwara bakuruniriza mu rwanda uburundi ndetse na tanzaniya bagundagurana nabo kugeza ubwo babatsinze abadage ababirigi mu gihumbi magana cyenda na cumi na gatandatu nibwo havuze impuru z'igiriti ababirigi batsinze abadage ababirigi batangira kwinjira muri mu rwanda batangira kuyikoroniza kimwe n'ibihugu byabo bari bafite harimo n'icya kongo nta kindi ababirigi binjiranye mu rwanda usibye kwinjira n'inzika z'uko musinga yafashije abadage kurwanya ababirigi mu gihumbi magana cyenda na cumi na gatandatu nibwo ababirigi binjiye mu rwanda binjirana rugwiza kurinda bamufitiye inzika z'igihe kirekire z'uko yafashije abadage kurwanya ababirigi binjirana ikandamiza binjirana kumucecekesha niko gutangira kumucura bufuni na buhoro nk'uko twabiganiriye mu mitegekere y’abami b'u rwanda n'abakoloni bamukuye mu nzego nyinshi bamutegetse guca iteka byikubagaho rikuraho icyeze amana ry'abanyarwanda rizimanganya imyemere y'abanyarwanda ku mana yabo bimakaza imyumvire y'abakoloni n'abamisioneri ibyo byose babikoze abareba akareba gutya ariko bura icyo abikuraho rikwirakwiza kurinda yambaye ububasha mu nzego nyinshi kugeza ubwo asigara mu nzego z'ubuyobozi ari uwa gatandatu kuko yiha imusinga yasigaye ku nzego ziyobora u rwanda ari uwa gatandatu kuko mu ruhererekane rw’abami rw'abayobozi batwaraga u rwanda iyo mvuze abatwaraga u rwanda uwa mbere wari hejuru yari umwami w'ubirigide paul wakabiri uwakabiri wakurikiragaho ni minisitiri w'uburigi wari ushinzwe koroni z'uburigi uwa gatatu wakurikiragaho ni guverineri mukuru wa congo mburigi uwa kane ni arivisi guverineri wagombaga gucunga u rwanda n'uburundi uwa gatanu wari rezida w'u rwanda wagombaga kumukoresha wayihi musinga nuko ngo musinga yari ku rwego rwa gatandatu nyuma y'abategetsi bababiligi umva yuko ibyoyemezo byose byafatirwaga hejuru mu uruhare ni agundagurana nawe ibihe bishyira kera ibindi biratinda ariko ikintu yakoze gikomeye cyane niivogonyo ni amagambo ya kaminunamuhini yagiye abwiza abakoroni cyane cyane ashingiye kwikezamana bari bazanye muri u rwanda byinshi tugiye kubiganira nawe wiyumvire uburyo ari umutekereza ukomeye cyane utekereza ku myemerere niuko abanyarwanda bari babayeho yagize ikiganiro gikomeye cyane akigirana n'abapadiri bera bari baje kumukoraho ivuna go amukangurire kubatizwa nuko umusinga ari abazitise umuntu iyo abatijwe ubundi bigenda bite ati ajya mu ijuru aba abaye umutagatifu nuko akemerwa n'imana ati atise ubundi abatagatifu niba ki abapadiri baratangira bati abatagatifu ni abantu bemeye imana bakayipfira bakayubaha nuko bukaba barapfuye batakiriho ariko tukaba tubibuka tukabashyiraho n'umunsi wo kubibuka tukitwa n'amazina yabo ati se koko mu mvune ntakwitwa nde ni ukubati uzitwe peterokaraviri musinga arirengarahira araseka cyane ati mu by'ukuri niba mushaka ko nitwa amazina abiri nkaherutse nkitwa musinga Data yari mu gihangange cyangwa nkitwarwa musinga rwogera cyangwa nkitwa musinga gahindiro yewe nkitwa na musinga gihanga niba ari amazina abiri mushaka nkitwa amazina y'ibihangange byabayeho mu rwanda Ati atiweya tugomba kwitwa amazina y'abatagatifu ati abatagatifu ni abahe nibwo batangiragara yo kuba musubiriramo uburyo babaga ari abantu bapfuye b'ibihangange mu bazungu ni uko umusinga arabareba atari koko twakabayinjije iye twakabaye ibigoryi urumva uwo ubwo twawemera Ni niba mushaka yuko twitiranwa n'abazimu b'iwanyu twebwe nta bazimu b'ibihangange tugira nari mfite data rwabugiri ntabwo ari igihangange kuki ntakwitiranwa nabo ati ngewe rwabugiri ntabwo nshobora kwitwa amazina y'abazimu b'abazungu nako ngewe musinga ntabwo nshobora kwitwa amazina y'abazimu b'abazungu nzitwa amazina y'abakurambere iwacu nuko musinga aba akuriye abazungu inzira ku murima ibyo kwirwa batizwa no kwitwa izina ry'abatagatifu aba abyanze atyo ibyo bikomeza guhanga inzangano hagati ya musinga nk'ababiriye umunsi umwe yabonye umupadiri wera wa ruje mowa misioneri wari uje kumusura yambaye umusaraba aramubaza ati se uyu musaraba wambaye uyu muntu uriho n'indi ati ni yezu kirisitu witangiye abanyabyaha atakira nawe ujye uwambara umusinga aramuseka cyane ati nanjye sinigeze mbungana umugogo wa datari igihangange ngiye kubungane umugogo w'umwami ntazi ati mwebwe niba ari umwami wanyu ni mu mubungane mwirwe mumutwara mu ijosi atari ku ngewe ibyo uwo mugogo njye niba ari ibyo ndashaka kuba rwabugira inzajya nkugendana ashaka kugaragaza yuko umugogo ubundi ni umurambo w'umwami ashaka kuvuga ati yeze ni umwami wanyu nyine ntimujye mumwambara ngeze nta mwambaro ari cyo dupfana nguku ko iyi musinga yakomeje kugundagurana n'abakoroni b'ababiriye umunsi umwe rero bijya gucika Asaga mu gihumbi magana cyenda mirongo itatu na rimwe nibwo noneho yakoze ikiganiro gikomeye cyane baganira ku icyezamana mu buryo burunduye ariko ubwo bashakaga kumubirindura ngo bakure ku ngoma y'u rwanda Musinga araterura ati ntikimenye imenye intumwa cumi n'ebyiri za yezu kirisitu mwatuzaniye ngo zamamaje ubutumwa bwiza zibaha icyitegererezo natwe mutuzaniye mu by'ukuri iyo musuzumye musanga muri abo bose uko ari cumi na babiri hari n'umwe waba icyitegererezo cy'abanyarwanda “reka mbaye nk'urugero peteru uwo nguwo mwirwa amuvuga ngo niwe ufite urufunguzo rw'ijuru uwo nguwo umuntu wihakanye shebuja aturiya ntabwo nta butwari bwe mwirwa muvuga ngo afungura urufunguzo rw'ijuru ngo niwe urufite aturiya ntiyabane n’umukannyi w'u rwanda abakanyi mu mateka y'u rwanda mu nzego z'uyobozi z’ubuyobozi bw'u rwanda abakannyi bari abantu barari izamu turiye nk'iyaba n'umuzamu w’i rwanda usibye no kuba yafungura nijoro ngo twinjiremo kuko ibyo yakoze kwihakana shebuja bigeze ko ari iya kagene uwitwa tomu tomasi ngo yemere atabonye ubundi si ibyo yari akeneye kubona n'ibihe yabonye shebuja akizi akora ibitangaza azura abapfuye ahaza abashonje none se ubwo ibindi yari akeneye ni ibiye uwo nguwo nawe ntakwiye kuba icyitegererezo cy'abanyarwanda agenda arondora intumwa za hezo zose azigaya. arangije atari ko mu ntumwa ze hari umugabo umwe nemera w'umunyarwanda yari avuga ati uwo yari afite umunyarwanda ati ni pawuro batise se pawuro umwemerere iki? ati pawuro yabaye igihangagi gikomeye kuko yabaye umwamamaza w'ibyiza yamamaza ibyiza by'umugabo w'igihangange wari usaba andi kugeza ubwo yapfiriye ubwoko bwe atowe twamuberaho icyitegererezo kandi gikomeye atu umugabo ufite ubunyarwanda ufite ubututsi ufite ubupfura niyo mvugo yakoreshaga kuko ubututsi bwari ubwongera bw'imana ni uwitwa yosefu ati yosefu burya yakoze igikorwa gikomeye cyane ati kuko Yemeye kurera umwana w'umugabo utari uwe wayavuga agasemuramuzi niyo zikwita kuko ngo yari ngo ya mariya twisindaye y’umwuka wera wumva yosefu yereze umugabo w'umwana umwana w'umugabo atazi aramurera arakura amwigisha umwuga w'ububaji amaze gukura ajya kwirasanira nubwo yapfuye ariko ntacyo kirezo atakoze kugira ngo bagaragaze ubupfura abo ngabo nibo mukwiye kutuzanira batubera icyitegererezo petero bayo ba tomasi aho bose bihakanye shebuje abo iki ngo kuko musinga yakomeje gushotora akora mu bwonko bw'ababirigi cyane cyane aba abamisiyoneri b'abakatulika nibo wagundaguranye nabo ibihe bishyira kera rugwiza kurinda ananirana mu mashyi no mu mudiyu idini ry'abakuroni araryanga bishyira kera nuko umunsi umwe turacyakomeje tubabwira ibyo yaganiriye na ati se mu by'ukuri iyo umuntu atayobotse ryanyu iherezo rye ibiriye bati ajya mu muriro utazima ati se mu muriruta zimwa ubundi habayo bandi ati ni abanyabyaha abantu batageze bakora ibyo imana ishaka ngo abe ati ati se buriya mu muriro utazima hari iyo abaso gukuruza bariyo ati buriya abaso gukuruza bayo bose bahari ubwanzu ba gihanga ba kigali rwabugiri bagahindatiwe n'ibera atapfa ataba kujyayo ati ubwanzu nzasanga yarabujimije Ati atikigererwa abugiri nzasanga yarujimije bari bihangange ku buryo ntatinyakugeho rwose ngo ni mu muririro utazima nk'uko uko yari afite filozofia ihambaye igaragaza ko abakora mbere Rwanda bari bafite ubuhangange bwo gucecekesha n'umuriro utazima abakoroni baje bavuga ngo abanyabyaha bazabamo ati se umuntu utagiye mu muririro utazima ubundi ajya heya ati ajya mu ijuru." ati se iryo juru ritarimo data rwabugiriye ritarimo sogokuruza agahindiro, ritarimo rwogera ritarimo umugiraneza agahinduro ritarimo amazi impaka, ririmo ruganzu ndori ririmo mu gihanga ubwo narijyamo nkarishobora iryo rungu sinarikira iryo juma uzaryijyanire imyumvire ya uyu musinga yagoye abakuru n'ibababirigi cyane ku buryo ibyo bamuzanagamo byasaga nk'aho bitumvikana bakamujyana aha bakabereka aha ngaha ariko byose byagaragazaga icyubahiro n'ikuza rya filozofi nyarwanda igenantekerezo n'abanyarwanda n'ikezamana ryabo ni uko musinga ku itariki amateka tugaragariza mu kwezi k'ugushyingo nibwo bamuciye bamuca ku manywa y'ihangu bamwuriza imodoka n'abana be n'abagore be bamujyana i Kamembe na n'ubu amazu yabayemo bari baramwubakiye ibisigisi byayo biracyahari musinga bamuca adatanze bamwambura ingoma y'u rwanda rubikwiza kurinda atangira inzira y'ubunyerere muri icyo kibariro nibwo bari bamajije kuzuza gereza ya disinefu taranti aha benshi murayizi gereza ya mbere mu mateka y'u rwanda yubatswe n'ababirigi maze baravuga bati musinga uko biri kose tugomba kumwanguza kwangura amazu icyaricyo ni uguteka inkono bwa mbere ugiye kuyishyize ku ziko ugashyiramo ibintu bya mbere bituma ikomera mu rwanda abangura inkono bayanguza ibijumba cyangwa se inyama umusinga rero nawe bati agomba kwangura agomba gufungura iriya gereza akaba yifungirwamo kuko nituramo kadufungunze umwami w'u rwanda nta kundi n'abandi bazarushaho gutinya kuko abanyarwanda ntabwo bashobotse musinga aho yari ari ikamembe abaturage bakomeje kumukeza bamutura amaturo bambuka zanyungwe baragenda baramushagara wiza kurinda yibereyeho ngaho ikamembe ababirigi bamaje kumenya yuko musinga agishagarwa agiturwa amaturo ari uganje baravuga bati tuzabigenza dute kugira ngo tumufunge abaturage be gukomeza kumuyoboka nuko biga uburyo Bashaka umuntu bamutumaho kugira ngo azamwice agenda amusuzugure umwami mu musinga namara kumwica babone uburyo bamufunga nuko babiri bohereza umutwe umugabo mugufi cyane nyuma y'abandi batigende usuzugura umwami musinga hanyuma akwica namara kukwica natwe tumufunge nuko umugabo afata inzira yambuka ishyamba rya nyungwe aragenda ageze kwa musinga aramureba aturaho ushamusi ibaze nawe uwo mugabo ureshya n'impyiko y'ihene uwo mugabo karafu uwo mugabo wincishwa bugufi abwira umwami w'u rwanda ngo uraho ushamu si nuko umusinga nijwi rutuje ati ndaho mwana w’i rwanda ndacyaha imbwa amaboko ati se mu rwanda rw'iyo murakomeye ati “Turaho turaganje nta kibazo ati se ko ntakumenye urinde ati “Ndi rwabugiri uzutse musinga arirenga arasekara kwenkenura ati iki ati “Ndi rwabugiri uzutse ati ngiyo ibyo rero ibyo napfuye n'abamisioneri biyugeza butumwa ibyo bigisha ngo abantu bapfuye bazazuka rwabugiri wari ufite ubwiza n'ubwema wari muremure w'igihangange none azutse areshya atyo areshya gutyo ati yewe ati niba ari uwo muzuko bavuze musinga nzagende nipfire yo ati uwo muzuko wabo simba ushaka niba umuntu wavutse wapfuye ari umugabo w'igihangange muremure ureshya na metero ebyiri n'imisago ashobora kuvuka kuzuka afite santimetero makumyabiri musinga ati yewe ati gendere niburi rwabo ebyiri ntabwo ntwakiriye nsanga ababazimu b'abazungu ari bo muzabana nibo bapfa ari bahindura abantu ni uko musinga aba ari urokotse aryo ibyo kumufunga birabiraniranye kubera ubuhangange n'imyumvire ihanitse yari afite mu guhangana n'imyumvire mishya n'imico yari yadutse y'abakoroni y'ikezamanwa aba abiri ntabibonye gutyo musinga babona yuko icyo bamushakiraga kugira ngo bamufungire muri gereza nshyashya bari bamaze kubaka i kigali bita dizi emfu taranti birayoyotse ko gutegura gahunda yo kumwimurira kure cyane aho abanyarwanda batazabasha kumukeza no kumushagara bamujyana i Moba muri congo ari naho yaguye ku makumyabiri na kane ugushyingo igihumbi magana cyenda mirongo ine na kane kugeza na n'ubu amateka ntagaragaza aho umugogo wiherereye nka mwewevuga ukundi bavuga yuko imvaye igihari abandi ngo yatwawe n'ababirigi ibyo tuzabimenya mu bihe bizaza ngaya uko rero ayo ni amateka yarugwiza kurinda yugwiza kurinda yazunguwe n'umuhungu we witwa Mutara Rudahigwa yari umwami w'u rwanda rudahigwa yari igihangange gikomeye cyane akaba umwami ukomeye we rero ntabwo yigeze yerurira ababirigi ngo abereke muri ku mutima ahubwo yagundaguranye nabo bwihishwa mu mayeri kugeza ubwo nawe bamwishe ahasaga mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu n'icyenda ku itariki makumyabiri n'eshanu z'ukwezi kwa nyakanga nuko u rwanda abami barwo bagenda bazima buhoro buhoro rudahigwa yavutse mu gihumbi magana cyenda na cumi na rimwe muri werurwe ni mwene yuhi Musinga na kankazi kambanza ibigwi ni ukuvuga ngo musinga yashatse abagore bagera muri makumyabiri n'umwe umwe babyarana n'abana mirongo ine na batatu kugeza ubwo aya mateka yandikwaga yavugwaga muri bibiri na makumyabiri umwana wari usigaye ni umwe gusa witwa mukabayojo biderisipuresi yoza uba mu gihugu cya Kenya abandi bo barapfuye barashira uheruka wejo bundi ni uwitwa kigali ndahindurwa atanze mu gihumbi magana cyenda ubona ko muri bibiri na cumi na gatandatu nuko rero rudahigwa yabaye umwana w'imfura wayuha Musinga muri werurwe magana cyenda na cumi na rimwe nibwo yavutse avuka ku mugore wa mbere wayuha Musinga witwaga kankazi kambanzabigwi mu bagore makumyabiri n'umwe yashatse ubu niwe wari umugore w'inkungwakazi niwo mwana umwe w'ikinege kankazi yabyaye ni we mfura ni nawe mucura nta bandi bana yigeze abyara rudahigwa yabanje gukorana n'abakurane b'ababirigi bamushyira mu ishuri ariga ndetse mbere yuko aba umwami yabanje kuba n'umutware mu ndizi mbere yuko bambura ise ingoma bafashe uwitwa kayonde bati ese kayonde ko tureba ujijutse kayonde jya ari muri aba warwabugiri nako wayuha Musinga kuko yari kawundi kambanzi w'igwi kuko ngo ari musaza wa kankazi kandi ati ntabwo bishoboka ntabwo ingoma ari iya bega twebwe umurage wacu ni wo kurinda ingoma kurinda igihugu tukagirasanira tukaba abaranga bacyo tukaba indyo yose ziba zizi igihugu ariko nta mwega wegeje yicara ku ngoma y'u rwanda niko kureba rero bati ubwo imihango yanyu ubwira ari uko imeze reka dufate rudahigwa ari we bahe ingoma rudahigwa bamuhaye ingoma akiri mutoya kuko ubwo yari afite imyaka makumyabiri yonyine gusa bahagarara gutyo rudahigwa yamaze imyaka isaga cumi n'ibiri yari ananiranywe n'abakoloni mu bijyanye no kubatizwa ariko igihe kiza kugera aravuga ati kugira ngo abantu nzabashobore ni uko ngomba kubatizwa ndetse hajyana nabo mu mujyi umwe n'uwo mu gihumbi kimwe na mirongo ine na gatatu nibwo rudahigwa yabatizwe yitwa sharire rewo piyeri naho nyina kankazi yitwa radegonda gicanda yitwa rozariya kwitwa amazina atatu y'uruhuri nta kindi cyatumaga yitwa gutyo yagira ngo anezereze abakuru niba babiriye radegonda kugira ngo umwami kazi nako umugabekazi nyina wa rudahigwa kankazi yitwe radegonda yashakaga kwitiranwa n'umugabekazi w'ububirigi witwaga radegonda kugira ngo nabo bavuge bati umwami w'u rwanda yemeranyije n'abakuroni nuko iba batisimu ikomeye cyane kuko uba wayise ngo ni batisimu y'abami kuko harimo rudahigwa ibamo gicanda ndetse na nyina kankazi rudahigwa atangira inkundura ikomeye cyane n'ababiligi ariko ikibazo yahuye nacyo gikomeye ni uko muri ibyo bihe ababiri barimo kurwana inkundura bashaka yuko kuba intizanyo u rwanda barubahaye nk'intizanyo kuko bakimara kurwambura badage umuryango w'abibumbye wari umajije gushingwa urayishyiraho iteka rivuga yuko baruhawe nk'intizanyo bashatse bazarubambura noneho rero abayigiye baratangira abwiraruhu dahigwa rero batigerageza noneho uce iteka rihamya yuko uroduhaye burundu tutari urucyari imyizano nuko rudahigwa aravuga ati rero reka ntegure umunsi mukuru nko kugira ngo ibyo birori bibe hanyuma ndubagabire burundu mu gihumbi magana cyenda mirongo ine na karindwi nibwo iminsi mikuru yateguwe itegurwa iminsi ibiri hari mu kwezi k'ukwakira kuri makumyabiri na gatandatu ndetse kugera kuri makumyabiri n'umunani maze rudahigwa ingoma ziranihira zirasuka intore zirabyina bategereza yuko avuga ijambo riheruka rivuga yuko yeguriye u rwanda ababirigi mu gusoza imvugo ye mu ijambo yavuze yagize ati ngewe neguriye uru rwanda kirisiti umwami waremye ijoro unise ababirigi bahise bifata ku munwa ni uko barumirwa bati twari tuzi ko ruduhaye none ngo ruhaye christo mwami wa nimijoro nisi ku buheru ni bwo badage nako babiri gi batangiye kwanga rudahigwa mu buryo bweruye batangira kugundagurana nawe nawe ntiyabarebera izuba aribwo mu gihumbi magana cyenda mirongo ine n'icyenda yakuyeho ikiboko cyo gukubita abaturage n'imirimo y’agahato y'uburetwa mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu na gatatu aciteye ko arikuraho ubuhake noneho atangira no kwiga uburyo yajya kuganira n'ibihugu by'ibihangange kuko yabonaga ababirya ari feke nta kintu bazagezaho n'abanyarwanda aravuga ati reka ndebe uburyo nakwishakira pasiporo njye kuganira n'abanyamerika buriya wenda badufasha tukagira ubuhangange mu kwaka pasiporo yo kujyayo yagombaga kuyisaba muri minisiteri ishinzwe koroni z'ababirya bamaze ameza asaga atandatu pasiporo barayimwimye aho amaze kuyibonera aragenda agiba Burundi ahari umudogiteri we wamuvuraga ni uko ngo basanga ararwaye muri uko kurwara ariko amateka agaragaza yuko bamuteye urushinge rw'ingusho ni uko umwama aratanga kwa makumyabiri na gatanu za nyakanga igihumbi magana cyenda mirongo itanu n'icyenda nibwo n'udahibwa yatanze atangira ubujumbura ni uko umugogo we wugarurira u rwanda mu bushingura imwe impanantamushanyaruguru uba uri mu karere ka nyanza mu murenge wa busasamana ababiri batangiye kubyina barishima bati ubwami bw’i rwanda burahangutse tugiye kugira ijambo dushyireho abayobozi abategetsi twifuza ariko burya ngo ak'u rwanda ntikiburira mu gihe bari barimo kuvuga ijambo rya nyuma ryo gusezeraho umwami rudahigwa abandi barahagurutse bati nta mwami usi nta mwami ushyingurwa nta mwami utabarizwa hatari imikundi ubwo nibwo bahamagaye muri umuna we kigenda ahindurwa yavutse mu gihumbi magana cyenda itatu na gatandatu avukira mu buhungiro aho se yari ari muri kongo anigayo ibijyanye n'imashini bamuzanye rwihishwa ni mwene Mukashema kaga nayuheye Musinga, ni uko bamuzana rwihishwa barangije baramwimika yimikirwa aho ngaho ahabwa izina ry'ubwami rya wa gatanu ndahindurwa ni ry’ibigwi n'ibirindiro ry'indahanguka kigali ndahindurwa atangira uwo mujyo, atangirana n'imvura zikomeye cyane kuko babiri igihe bari baje kubona yuko ingoma y'ubwami bw'u rwanda kuyihangura bitoroshye nibwo bafashe yabahiza nguni b'abahutu batangira kubatoza ibyo kwigobotora no guhika ingoma ya cyami mu gui cyenda mirongo itandatu mu kwezi kwa gatandatu kuri mirongo itatu ndahindurwa yagiye muri kongo aragenda agiye mu bwigenge bwa kongo kuko bari bamaje wa kububona nuko atangarizwa yuko atagwiye kugaruka mu rwanda nagaruka bazamwica nuko yihamira yo butyo ibyo kugaruka i rwanda birabura ari nabwo mu kwezi kwa cumi bahise bashyiraho repubulika y'agateganyo perezida wa mbere abambonye umutwe mu kwa cumi na kumwe ndakabwo ku itariki ya makumyabiri n'umunani z'ukwezi kwa cumi ibihumbi magana cyenda mirongo itandatu na rimwe nibwo badekaraye ku mugaragaro batangaza itangwa rigira riti ubwami burahiritswe habaye ihinduramatwara u rwanda ruhawe repubulika ngayo nguko rero ngayo amateka ashaririye yumwami yuhimusinga ruwiza kurinda n'abahungu be kigeli wa gatanu ndahindurwa ndetse we, na mutara wa gatatu sharire lewopier rudahigwa ndahindurwa we nawe yari yarabatijwe yitwa jean batiste yatanze ejo bundi mu muri bibii 216 atanga ari umwami wa nyuma y'u rwanda indunduro y'ingoma y'abahindiro ngaho rero ibibazo n'inyunganizi n'ibisubizo byinshi turabyiteze kuri iki kiganiro cy'ababe batatu hanyuma bo mu nzu y'abahindiro cyayiha umusinga rugwiza kurinda wagundaguranye n'abakorewe babirigi tutibagiwe na mutara rudahigwa wagundaguranye nabo ntabacire akarurutega ndetse na kigendahindurwa wakuweho atareyeho kabiri umwanya ni uwanyu murakoze na watubwiye abami batatu ba nyuma muri mu bami makumyabiri n'umunani bayoboye u rwanda bakabana batatu muri batandatu bo mu nzu y'abahindiro yuhiwe agatanu umusinga we ufite izina ry'ubutwari rya Rugwiza kurinda umuhungu we mutara wa gatatu rudahigwa ufite izina ry'ubutwari rya nkubito y'imanzi ndetse na murumuna we kigali wa gatanu ndahindurwa wo wari ufite ufite izina ry'ubutwari rya ry'indahanguka wakoze cyane nta bibazo byinshi mfite ni utuntu duke cyane two kurasaho kugira ngo aba bana natwe bagire barusheho kumva neza mu buryo buri purikilere buboneye ntaryo yatubwiye ko ahantu umusinga bamuciriye Kamembe hambere ubu ngubu ni nka hehe akenshi ni hegere ikibuga cy'indege Kamembe kuko ababiri babanje kubaka inzu bucece zingana n'abagore be barangije barazimwubakira baravuga bati uko biri kose tuzamuca bamujyana mu mazu yuzuye ni hariya za kamembe hafi y'ikibuga cy'indege kuko icyo gihe nabwo bafashe kankazi nkazi nawe bamukura ibwami, bamujyana ishyo aho bamwubakiye kugira ngo adakomeza kubona na rudahigwa kuko bavugaga yuko ngo aribo bamushuka bashobora kumufuka ntabashe kugendera ku matwara mashya y'abakuru n'ibababiriye hari aho bageze uti ageze kamembe abanyarwanda bakomeje kumukeza habaye udukintu udukine twihariye utwo tuntu ni uduki bamukezaga bateye haba kumukeza mbere na mbere umwami yaturwaga amaturo bakomeje kumutura amatora gukeza umwami kenshi amaturo ni nka muri kiliziya tubona asobanura neza turimo jenoside yababuze amaturo icyo gihe ibuhara amaturofaranga rero mu rwanda rwo hambere habaga amaturo y'imyaka habaga amaturo y'inzoga ariko ntabwo ari nk'iz'inzu kera buburengaga inzoga zikaze cyane ntabwo ari nk'ibidobogo by'iki gihe bagiraga imitsama nkakagira inkangaza n'inturire bamuturaga imyaka yeze bamushyiraga amatungo y'inka ibintu byose umva yuko rero ijoro n'umunsi kuko i hahoraga ibirori niko na musinga yakomeje kubaho ntabwo yigeze abaho nk'impehe kandi ari umwami watwaye igihugu hari ahandi batubwiye iby'umugabo mugufi bamutumyeho kugira ngo bamushakeho umwanduranyo uwo muntu yiyenze ku mwami umwami amwice namwica bibaye urwaho cyangwa se okaziyo iyo kumufungira muri ya gereza ubundi yitwa yari gereza nkuru ya nyarugenge cyangwa dizinefu taranti yitwa dizinefu taranti kubera ko yuzuye muri uwo mwaka mu gihumbi magana cyenda mirongo itatu aho ngaho hari aho ngo yamusubije ati ndaho ndacyahembwe amaboko hari inyurabwenge iri muri iyo mvugo guhe imbwa ni izihize imbwa ni ababirigi nibo yavugaga ati guhe imbwa amaboko ni ukubakorera yabahaye igihugu amaboko ni ikiza amaboko ubundi ni imbaraga ni ubushobozi bw'inkirahe butuma uba umugabo kubera ngo rero yabahaye amaboko ni ukuvuga ngo yabahaye igihugu abaha n'umwana we ngo bamukorere mu kwaha kwabo abaha ubutegetsi barategeka ntibyo bita yitaga ngo guhimbwe amaboko niko ngo ni imbwa ni abantu badafashije badaha agaciro ibyo bakorewe ni bo yisimbwa ndahembwa amaboko dusoza kuri iyi ngoma y'umwami iwe wa gatanu umusinga rugwiza kurinda ubu ngubu ntabwo twavuga ko yikoragaho uyu musinga yikozeho ariko filozofiya y'abanyarwanda u rwanda ni ikintu ugendamo ni ikintu kikugendamo nawe ukakigendamo hari akandi gashya unyibukije mbere y'uko agundagurana n'ababirigyi yabanje kwibaza ngo imana mutuzaniye bikamurya imana ku batuzaniye imana natwe tuyifite buri imana batuzaniye n'ubwoko ki noneho rero abaza abatapadire b'ababirigyi nako sa ba babiri ni abakuru ni ba babiri kuko abapadiri bose benshi bari mu rwanda bari abafaransa barimo ba hiriti barimo ba leo karasi barimo ba padiri burari n'abandi arabaza atarekosi ubundi iyo mpana mutuzaniye imana ituma umudivantiste w'igitwe atumvikana n'umuporoso w'ikirinda imana ituma umudivantiste w'igitwe atumvikana n'umukatirika w'isave izo ni zo za misiyoni eshatu zikomeye zari mu rwanda kuko habanje iy'abakatirike isave mu kwa kabiri mu gihumbi magana cyenda haza iy'ikirinda mu gihumbi magana cyenda na karindwi iy'abadivantiste mu gihumbi magana cyenda makumyabiri na rimwe aravuga ati imana ituma abadivantiste bo mu rwanyeri urwanyeri yagiye mu gihumbi magana cyenda makumyabiri na kabiri atumvikana

bavuga urugero we yaravuze ati imana abazungu batuzaniye ifite imico ihabanye n'imico y'imana y'u rwanda izo ndangagaciro imana yanyu ifite muje kwamamaza nizihi ati icyambere imana mutuzaniye ni imana y'igisambu utayihaye ntiyaguha bikomoka he ni ku isomo bajya bigisha ngo muzane imigabane ya kimwe mu icumi n'amaturo inzu yanjye ihore ibyo kurya nta muri b'ingeragereshe mureko ntabagomorera imigisha yo mu ijuru musigatiye imana yanyu iguhari uko uyihaye ko ari imana y'igisambu kandi mu muco w'abanyarwanda tuzi yuko imana iraguha ntimugura none isuku numva imana yanyu igurishwa ikagurisha biti mu nshingano ati mwatuza ni imana y'ingome yateguye umuruta zima izarimburiyemo abantu kandi imana yacu imana y'u rwanda ni imana y'amahoro n'umutuzo n'uburyo bwiza bwo kubaho mwatuza ni imana igira inziga mu itegeko rya kabiri baje bigisha bagize bati ntuhore abana gukiranirwa kwa baza nkababarira ba nyanga nkageza ku buzukuzabu bigihumbi aya nawe yavuze ati muzana icyaha cy'inkomoko mu mateka y'u rwanda mu muco w'abanyarwanda tuzi neza yuko icyaha ari gatozi umuntu azira ibyaha bye yakoze atazira ibyaha basi na basi ku rubakoze musinga iyo filozofi iryo genantekerezo ni ryo ryarakaje abazungu mu rwego ruhanitse imana y'ingome imana y'igisambu imana irwara inziga nguko utwo n'udutendo twinshi yagiye akora dutuma ananiranwa nawe mu mashyi yo mu modiyo biramuyobera noneho rero hari hariho n'umugabo witwaga rw'ubusisi umukinzi w'icyaga nyarirwa ubusisi rwa kigenza cya rwakagara nawe yazanye agashyaga gakomeye cyane bagiye kumwigisha agatisi mariga ariga ibihe bigeze aho ati ugomba kubatizwa ati se atzi nzitwe nda tuzitwe petero ryari izina rikomeye cyane piyeri nyine kuko ari ryo bantu bumvaga ngo ni umwe ufite urufunguzo rw'ijuru n'abazungu bakomeza kuryamamaza ku buryo ba biswe izina iryo gihe icyo gihe bari benshi cyane si sisati ngewe ntabwo nakwitanwa niyo nyanya imbwa yihakanye shebuje ati mukanda tinyuka twigisha ngo yihakanye shebuja amwihakana inshuro eshatu agira ati ibyo bisambo bwatuzaniye u rwanda ni bwoko ke ati ariko hari umugabo nemera bati ndi ati nibura ati ntapfa kwitiranwa na Yozefu wahangaye nyina w'imana kamurongo we burya rw'ubusisi yitwaga Yozefu nicyo cyatumye yitwa gutyo urumva ko filozofi igena ntekerezo imyumvire y'abanyarwanda ku bijyanye n'ikeza amana neza neza n'iy'abakoloni imana batuzaniye basanga ihabanye n'iy'abanyarwanda bafite imana y'ibyiza imana y'amahoro imana itunga abayo imana ikunda abayo imana udakorera ahubwo ariyo igikorera ibyo ni ibintu byinshi tutabasha kurondora rubwiza kurinda byamufashije kuguranandagurana n'abakoloni kugeza ubwo mu mpera z'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na rimwe bamuciye bakumukura ku ngoma y'u rwanda adatanze izi nsanzabe karamekarame kuri iyo ngingo uri kwivugwa ifiringa ubiryohewe abona nawe usa nk'uta ku ruhande rw'abami mu myaka wamaze mu badive cyangwa yego mu badive wagira icyo mbwirakuru ku bihe byo hambere cyangwa bibiriya iyo uyifata undi nubwo ushatse kunzimuza ariko nakubwira mu ku kubiriho ubundi bibiriya ni igitabo gikomeye ku isi gikomeye ariko gifatiye ku bintu bibiri gifatiye ku mateka n'umuco w'abaroma n'abayahudi ni ukuvuga ngo bibiriya yandikwa yari irimo ibintu bya nasiyonarizme nasiyonarizme ni ukuganza k'umuco n'igihugu abanditse bibiriya bashakaga ko imico imyumvire ya sori imico ni imico mibi reka mvuge umuco n'amateka y'abayahudi n'abanyaroma biyobora isi niko burya bibiriye iteye ni igitabo abantu bashyizeho baracyandika kirimo amateka y'abisereri n'abanyaroma kugira ngo isi igendere muri uwo muryo amateka yabo aganze isi bagire imyumvire n'imikorere yabo burya rero ikintu gikomeye iyo ushaka ko ikintu kibasha kugira emfuwanse kibasha kugira imbaraga mu batuye isi no kuba no kubategeka no kubatwara ugiha imbaraga y'inkomoko nibwo bagize bati bibiriya ni ijambo ry'imana baragenda noneho barundamo ibinyambaraga bigera mu munani bituma abantu bayitinya bakayubaha ibinyambaraga birimo harimo imana harimo shitani, harimo yezu kirisitu harimo muhamadi harimo bikira bikiramariya harimo icyumweru harimo isabato n'umwuka wera babishyiraho hari ibinyambaraga kugira ngo umuntu wese uzajya abibona atinya bibiriya ayemere yumve yuko ibyo bintu byose ariko byaremwe mu mateka ni ujya wumva ngo ni dogitirine cyangwa se dokimenti dokimenti mu kinyarwanda ni ibintu ubwirwa ukabyemera none ajute nta kindi wongeyeho none se muri make rero iyo niyo miterere yatumye na musinga mu muco w'abanyarwanda ananiranwa n'imyumvire y'abakoroni ndetse n'abamisioneri kuko mu by'ukuri niba bakuzaniye imana yaka amatugu ugomba kuguha uko uyihaye bihabanye n'imyumvire y'abanyarwanda imana iraguha ntimugure muri make ntabwo ari ukuvuga ngo ni uko mfiringa kuba nshingishira abami b'u rwanda ibyo ibyo nashaka ibyo abami b'u rwanda bakoze ndabyemere igihumbi ku ijana kuko iyo ba b'abamisiyoneri baza bagahera ku muco w'abanyarwanda nta n'ikibazo twari kugira njye mu mateka yanjye cyangwa njyewe ukuntu nteye nemera kubaho muri kominoti pe nka mu badivatiste nkabana nabo ibikorwa byose by'ubupfura n'ubutwari nkabikorera muri bo ariko icyo ntemera ni umuntu uzana imico y’ahandi imyumvire y’ahandi itandukanye n'umuco w'abanyarwanda akabideviya ariko buriya ni na mpamvu ubukiriti mu banyarwanda niyo mwateka ibereye igashya rikaba amazi ntabwo ubu uzashoboka kuko ubukiriti unyura bukiriti buhera ku muco w'abenegihugu bazanye icyezamana hakaba abakatulika b'abanyarwanda hakaba pantikote b'abanyarwanda hakaba divansite b'abanyarwanda abasilamu b'abanyarwanda kugira ngo hari ikibazo twagira na jenoside ntiba yarabaye ntabwo baba baratwice ngo batumare ntu wambwira yuko imana abazungu batuzaniye ituma abantu barebana amazuru n'indeshyo kandi twese twaremwe kimwe imana bwoko ki imana y'u rwanda niyo nzima ku kubyo kuba kubwibyo kuri ibyo byo ntabwo twabitindaho sibyo kuko ni ingaruka koko jenoside yakorewe abatutsi ni ingaruka y'iyo miyoborere n'imyunzire nkezamanu ni imico batuzanye ariko urimo utubwira ku byaku yo ku rucunshu bagarutse no ku bitwa abakusi uvuga imiryango yagiye yicwa abanyarwanda bagiye bapfa gutyo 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 ho reka twe bijyamo si ibyo ntabwo tugereranya ibyago ntabwo tugereranya impfu ariko icyo nashaka kuvuga uriya musinga ntiyari akarave ntiyasaga nk'uwizengurukaho mu gihugu cye impamvu navuze bibiriya nkashaka kumva n'icyo uyivugaho wenda ntitugiye kongera ngo tuvuge indi ngingo kuko numvise igihumbi ku ijana uri kuri musinga ubwo ni nk'aho nawe kuganira n'ibitekerezo bye ariko niba bimera bibiriya ibivuga muri ibivugamo ntaramateka niba uyemera si ibyo imana kereyateri si ibyo ntimyaka maze mubaduveri mpabona bivuze si ibyo abenshi bakwirakwiza iyoboka amana bemeza ko iyo mana na mbere y'uko abanyarwanda bayimenya si ibyo yari iriho yarakoze kwa nuwa yarakoze kwa Adamu yarakoze kwa razararu yarakoze yarakoze iyo myaka si ibyo niyo mpamvu bimera bibiriya iyo bigeze ku gihe cy'abami baguhaye bati bishoboke ko byari ubujije ari uko utamenya hirya y'u rwanda ko hari ikindi kintu twoyayo hari ikindi ushaka kuvuga reka da wivuga ngo ttoyayo ntwereke imana icyo ari cyo ubundi imana mu mateka y'isi umuntu aba mu mana n'imana ikaba mu muntu icyo tukemere ijana ku ijana noneho rero ukuntu byagenze abaroma bagize barya abanyaroma bayihindura idini iba ni urufatiro rwo gutwara isi ntabwo yabaye ikiyabayeho iy'umuryango iyabayeho idini iy'abanyaroma igeze mu bongereza bayifatiraho politiki burya mu gihumbi magana inani magana cyenda mirongo inani na gatandatu umwami w'uburigi nako w'ubudage ntange ngo w'ubwongereza witwaga James. niwo waciye iteka rivuga ngo bibiriya ni ijambo ry'imana ari nayo mpamvu ubona mu mateka hari bibiriya bamwiteye yitwa ngo bayibo ofu kingi jemusi ntabwo bibiriya yamye yitwa ijambo ry'imana ni we warihaye ikirenga kuko burya politiki yabongereza ifatira kuri bibiriya ari nayo mpamvu iyo bagiye ku butegetsi barahira bayirahiriyeho ubwo bivuye mu bwongereza buretse bijya muri amerika amerika kimwe n'abarabu bayifatiraho intambara buri ntambaro zose barwana zifatiye ku mana urabyumva noneho bigeze muri afurika kuri bibiri ya cyane zifatiye ku mana ni imana mvuga abanyaroma bayifatiyeho idini abongereza bayishingiraho politiki abanyamerika bayifatiraho intambara igize muri afurika ishingirwaho ubucuruzi urabyumva ni uko ngo imana muri afurika ntabwo ari nk'uko abanyaburayi bayifata ntabwo ari ko abanyamerika bayifata ntabwo ari ko abongereza bayifata imana yabaye ubucuruzi muri afurika n'uko ngo rero ubuye ni uko ngo ni ikintu kikwereka yuko icyo nashaka kukubwira ni uko imana ari imwe ahubwo ikintu dutandukanye ni iki ni imicomana bagiye bayitwera nyine duye ingero muri amerika bayifatiraho intambara gute ntunese uzarebe n'iyo bagiye kureba baravuga ngo imana izaba imfashemo intambara yose bagiye gutera baravuga ngo ni intambara yo kurwanya abanzi ba amerika kandi abanzi ba amerika ni abanzi b'imana imana izabidufashamo tuyitsinde hanyuma ahandi wari uvuze ni mu bwongereza bazi ko politika bikomezwa nuko bafite imana naho muri afurika abantu bose biyogeza butumwa n'amadini avuka vuba ahangaha imana ifatirwaho ubucuruzi ni bizinesi nuko rero icyo nashaka kukwereka ni ukukwereka ko ikibazo gihari ntabwo ari izina imana imana iremye ijuru n'isi iremye ijana ku ijana kimwe nuko n'abanyarwanda bayemeraga ahubwo ikibazo musinga cyatumye ananiranwa nayo nabo ari nacyo nange ngifite ni imicomana urabyumva ni nk'uko bavuga nsanza abe uri aha abanyamerika bakamuvuga ukwe abanyafurika bakamuvuga ukwe abanyaburayi bakamuvuga ukwe kandi nsanza abe ni iki ni umwe simpuli wemera imana ahubwo abayivuga bayivuga mu nyungu zabo ni uku ni uku icyo bita imicomana bivuze ko na musingi baza bavuga imico mana nyirizina n'imico y'ab'i rwanda be akunda yarwaniriye yari kuvuga ati mwicare mukubwe neza gira inka n'abana ubundi muri make umuntu wese imana yikeza mu muco we nicyo kintu cyemera cyane cyane ko burya imana y'i rwanda abanyarwanda nta kigirwamana bigeze bagira mu mateka yabo bwari uburyo bwiza bwo kubaho bakayibamo nabi kababamo akariya yabahaye ubuhangange butuma u rwanda ruba igihugu cya gatatu ku isi cyaramye imyaka myinshi ibihugu bigera mu ijana na mirongo icyenda na bitandatu biri ku isi u rwanda ni urwa gatatu ubundi bihugu ubona ni ubwanwa igihugu gikurikira u rwanda ni ubufaransa bwaramye magana inani n'itanu bibiri bibanziriza u rwanda ni bibiri icyambere ni ubuyapani bwaramye imyaka igihumbi magana arindwi mirongo ine n'itatu ihera muri magana abiri na kane ikageza mu gihumbi magana cyenda mirongo ine na karindwi icya kabiri ni bizentine roma y’iburasirazuba iyo yarahangutse ivaho aho yari iri buhari igihugu cya turukiya yaramya imyaka magana inani mirongo irindwi n'ine u rwanda ni urwa gatatu rwaramye imyaka magana inani mirongo irindwi iva mu gihumbi na mirongo icyenda na rimwe ruhangwa kugeza mu gihumbi magana cyenda mirongo itandatu na rimwe ubwo ubwami bwavagaho hakajyaho repubulika nta bwamusya yaravoma icyo bari bazaniye u rwanda kita nkubwire ikintu kimwe uwitwa leo paul de wa kabiri aha misiyo aba misioneri ni ibintu byanditse urwandiko yahaye aba misioneri yari aba bwiyungu ntimuzabigisha imana kuko barayibarusha urabyumva nyine nk'indibereye inywera ndabyumva yari ati ntimuzabigishe imana kuko barayibarusha atahubwo muzabigishe yuko gukunda imana no kuyikorera ari ukwihara ukaba umunambi noneho ibyo bazahara niho muzaheraho muterura ubutunzi bwabo mu busahure mu buzanyi muzafate isomo ryo muri mata y'itanu hahirwa abakene mu mitima kuko aribo bazabona impano mujye muri bigisha guhera mu gitondo na nimugoroba cyane cyane urubyiruko rwabo rukurire muri uwo mujyo noneho babone yuko kuba umukene kwiyanga ariko gukorera Imana ni izo nyigisho bazanye abantu hari umuntu umwe abigeze kuvuga rimwe turi mu itorero ry'igihugu ni mu gutoza avuga ngo mu muco n'amateka y'u rwanda ngo mu itorero ngo bigishaga abana kwiharika kwiharikura bize kugira umwana agahinga udushyimbo cyangwa uturima cyangwa utwumbati mu gihe cyazagera akabisarura bikaba umwihariko akaba yabigurisha burya ikintu cyitwa kwiharika ntabwo biri mu muco n'amateka y'u rwanda ahubwo ni uburyo abanyarwanda bari batangiye kubura icyizere batangira no gutoza abana babo gukora imirimo itabagenewe umwana ajya kwiharika se yabuze iki yabyirukaga iwabo woroheye amashyo n'amagana hari abatunze amashyo hari abatunze amasibo hari abatunze amasanzu yewe n'igihugu cyari gifite amashyi yabyi yavukaga iwabo afite ibigega biniha mu mbuga mu ngombe barubatse imyaka umwana ari kujya kwiharika ko rye batangiye kwiharika kuko umuntu wese aba kuba nyamwigendaho yirwanaho Nguko uko rero batangiye kuza bacengeza yuko gukorera imana ari ukwiyanga ari nubwo batangiye gufata inkoko zahabwaga abana na n'abantu inakubere ko baba batakeneye intungamubiri bazatangira kuzishyira abakoroni b'amashiyoneri n'abapadiri batangira kubaho inka z'umugogoro zikamirwa abapadiri ngira ngo mu mwara byumvise mu kiganiro cyahise abanyarwanda babura epfo na ruguru babura epfo na ruguru bananirana n'abakoroni mu mashyi no mu mudihu ikindi gikomeye aho paul wa kabiri yababwiye Yarababwiye ngo mugende mu bakuremo abakurambere babo mubigishe gukeza abakurambere bacu ni inyandiko yanditsemo n’urwandiko ruhari umuntu wese uwukeneye azambwira amubwira aho azarusanga cyangwa azajye muri gogo yandikemo urwandiko repuruwa kabiri yahaye abamisioneri wabyandika mu gifaransa mu kinyarwanda no mu cyongereza urwo rwandiko ruhari ati muzagende mu bakuremo Gukeza abakurambere babo mu batoze gukeza abakurambere b'iwacu kuko nibo rufatiro bakuraho ubuhangange amateka umurage w'abakurambere bacu ni rwo rufatiro rw'igihangange dukuramo imyumvire n'umurage ntakemangwa w'u rwanda rwo hambere n'urwo hazaza uri abakurambere b'icyitegererezo ni nko ku gucuruza iri gongo ijambo rimwe kuri musinga muri make ibyo byose nshaka kuvuga ubwo butumwa babazaniye bwo gusenya u rwanda nibwo rwiza kurinda iragundagurane na rwo muri make nicyo navuga kuri musinga ngaragaza ko yari mu kuri ijana ku ijana kuko burya ntabwo njya amenya kurya ngo mbeshye umujyo w'abanyarwanda w'ukuri ibiriho abanyarwanda baba mu mana n'impanuka mu banyarwanda nta mpamvu yari kuza kuyidutoza kuko mbere na mbere y'uko babiri igi babaho ngira ngo narabivuze Ababiligi bahanzwe mu gihumbi magana inani mirongo itatu u rwanda rumaze imyaka magana arindwi mirongo itatu n'icyenda ruriho urumva bari kuza gutoza Abanyarwanda iki. Imana abanyarwanda bahanganye bahanga yahanganywe n'u rwanda kugeza mu myaka magana arindwi mirongo itatu n'icyenda barimo bariho bari kumwe nayo ubwo yari yaragiye ku buryo baza kuyidutoza n'ahakumironira ibi byimba ngaho rero ngo ibi kurinda n'imyumvire y'abanyarwanda mu mikezamana yahagarariye akagundagurana n'abakuroni b'ababirigi barimo n'abamisioneri b'abapadiri muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri hari igihe ukubitana n'umwana mutoya cyangwa se ukuze mu butwari bwe akavuga ati yagende nkubito y'imanzi akongera ati nkubito y'imanzi nkubito y'imanzi izina ry'ubutwari ry'umuhungu wa musinga ariwe wa gatatu urudahigwa wabatijwe nde chandere na mupiyeri tujye kuri ayo mazina Ongera utwibutse gatoya ku mazina filozofi nayo ngeze ni ongera utwibutse gatoya inyurabwenge filozofi buri muri ari amazina mutara wa gatatu rudahigwa yabatijwe ayo nyina yabatijwe n'ay'umwami kazi cyangwa se umugore we gicanda yabatijwe muri make rudahirwa ntako atagize abakuru kugira ngo babashe kugendana nawe kugeza ubwo yemeye kubatizwa yitwa amazina uruhuri atari uko ayakunze ahubwo ari ukugira ngo aneze abakuru niba babiri bye nk'urugero nabisobanuye yiswe sharire rewa piyeri sinzi ko mu mateka y'u rwanda hari undi muntu wigeze witwa amazina ashuranyi bingana gutyo sharire rewa piyeri hari ubuzi ariko bitwaga mutara wa gatatu rudahigwa byo se simesha oya mutara nizi naryo ubwami mutara bwo se umva tarabiri nabiri naba ubundi mu mateka y'u Rwanda nzi n'umuntu wise amazi na ama Kristo menshi yiswa biri nkuni twasanza bera Jean de Dieu umva na amazi nangahe abiri ba Jean Claude ba Jean Baptiste ba Jean Paul ba Jean Berekimase ba Pierre Claver ariko rudahirwa we yemeye kuyagunda kuyahererekanya ari atatu kugira ngo abanza arebe uburyo yaneza abakuru n'ibabiri reka duhere kuri filozofi ya mbere y'izina rya sharire kwitwa sharire ntabwo yaryiswe kubera yuko arikunze ahubwo yaryiswe kubera kugira ngo yitiranwe n'umwami witwaga n'umuntu wabayeho witwaga mutagatifu karori mwiza yabayeho ari umwami w'intara y'abafurama mu gihumbi na mirongo inani na gatatu kugeza mu gihumbi n'ijana na makumyabiri na karindwi mu gihugu urabona ubu biryo ugiye butaraba bumwe bwarimo ibice bibiri hari intara y'abafurama n'intara y'abawabo uyu rero karori mwiza yigeze kubaho umwami w'abafurama atwara ubufurama guhera mu gihumbi na mirongo inani na gatatu kugera mu gihumbi n'ijana makumyabiri na karindwi kandi bigaragara ko benshi mu batwaraga u rwanda muri ibyo bihe bababiriye bakomokaga mu bafurama uwabyumvise atari ko kugira ngo mbaneze reka nitiranwe n'umwami wabo witwaga mutagatifu karori mwiza aragenda afata izina rya piyeri yafashe izina rya piyeri impamvu zari ebyiri ni nuko ariryo ryari rigezweho cyane muri ibyo bihe kubera ngo peterongone uba ufite urufunguzo rw'ijuru ariko nanone yitwa iryo zina kugira ngo anezere se wo muri batisimu witwaga piyeri reki wari guverineri mukuru wa koroni y'ababirigi muri kongo u rwanda n'u n'uburundi ni nawe wabyaye wabyaye rudahibwa muri batisimu izina rya gatatu kwitwa rewo kwitwa rewo yagira ngo anezere rewo karasi umupadiri w'umufaransa wamuhaye ubutegetsi kuko ntiwabigizemo uruhare kugira ngo bace yuha umusinga rudahigwa abari wahitamo niwe wamuhisemo mu bantu benshi bagombaga guhabwa ubwami bw'u rwanda niwe wahisemo rudahigwa noneho kankazi yafashe izina rya redegonda kubera ko ngo yashimishijwe isakazwa nyina w'umwami umugabekazi yashimishijwe n'imibereho ya mutagatifu de wabaye umwami kazi w'ubufaransa wa mutagatifu de wabaye umwami kazi w'ubufaransa guhera muri magana atanu na cumi n'umunani kugeza muri magana atanu mirongo inani na karindwi urumva ko n'amateka aba ari bayafite yiswe radegonda kubera ko ngo yanejejwe n'imico ya mutagatifu radegonda wabaye umwami kazi w'ubufaransa hagati y'i magana atanu na cumi n'umunani na magana atanu mirongo inani na karindwi iyo mico se n'iyo migirire ibaho hari ubwo yize imenyekana ubuyobwo ibyo ari byo byose akari mu ngoma kamenywa n'umwihurura nyirayo ntabwo burya kugira ngo witwe umutagatifu mu mateka y'abafaransa cyangwa se y'abanyaroma byasabaga kondisiyo nyinshi ubwo afite ibyiza yakoze amahanga amushimiraho byanatumye agirwa n'umutagatifu kandi yari n'umwami kazi w'igihugu cy'ubufaransa n'uko muri make rero n'uko ayo mazina yaje rozariya we ntabwo nzi icya amateka ntabwo agaragaza icyatumye aryitwa ariko ahanini yose n'abatagatifu babarizwa mu itorero ry'abakatulika nta kibazo hari ikindi kibazo rudahigwa aho bari biteze ko u rwanda agiye kurutura ababirigi hanyuma we akavuga ati u rwanda rutuye kirisitu mwami yavugaga yesu ni yesu ni yesu ni isa ni uwo yavugaga jizasijezi n'uwo nta wundi hari icarenga inyurabwenge irimo yo ku yo kubikuraho mu bwenge yo kubihenuraho se hari hari mwiheshereze abantu benshi hari abantu bajya bibeshya kuko yuko udahewe yashakaga gutura u rwanda christian umwami ntabwo ari byo ni politiki yakinaga kugira ngo abereke yuko atarubaha ahitamo ikintu kiri envizibule aruhaye umuntu utagaragara n'ubwo yego yavugwaga wakwigishwa mu mateka y'ikezamana ry'abanyamadini ariko yashakaga kugaragaza ko baheneye uzi kurunguruka umunsi baza kwigisha ibinyambaraga umunani nakubwiye byari mu rwanda nawe abereka yuko nawe u rwanda rutuye iki nyambaraga nabo batabona kandi bemera ko kiruta abakomeye bose baracyemera bemeraga yezu baramwimiraga bakamwamamaza kandi bakavuga yuko ari umwami juru n'isi abo utababaho bose bakomeye n'abatinondeho ati noneho ubahaye ujya uhaye icyo gihangange mwirwa muririmba mu by'ukuri ntabwo ari uko yakundaga aba ku buryo yabaha yaruha kirisiti umwami ahubwo bwari uburyo bwo kubereka ko uwo mubyo barimo batawurimo ubu ni politiki ubwo isi njye butsana ntigisanura ubwo aba abanyurubateraga u rwanda bwa kabiri eeeh wowe n'intuza niseka rongoro ubwo yajyaga mu gisaka kwaka inkunga umwami w'igisaka umwami w'igisaka akamubwira ati niba byanze u rwanda runyi rero eeeh hanyuma bwa musubizo nguki u rwanda ntabwo ari urwange harimo uw'ihe mwaka ni mu gihumbi ma ni ahasaga mu gihumbi magana ane na cumi na rimwe hanyuma rudahibwa nawe iyo nyurabwenge yigarura mu gihumbi magana cyenda na hejuru cyenda mirongo ine na karindwi weya ntuzana wenda tuzabyiga mu mateka ya rwabugiri na rwabugiri burya yagize ubuhangange bukomeye cyane ni we mwami wo muri aka karere warwanyije icuruzwa ry'abacakara agundagurana n'abarabu n'abanyaporotigali ivumbi riratumuka muto yabigenje ati urabona abacakara benshi bagiye mu bihugu bya Amerika n’i Burayi baturukaga muri afurika y'uburengerazuba hariya za ghana za mari za senegali ariko bakamanuka kumwegega abatirantika barangiza bagaca muri congo bagahinguka mu bugesera aho bazatambika muri za tanzania bagera ku nyanja y'abahinde bomeka bajyana muri amerika noneho rero kigali rwabo ugira abimenye ahita afata gahunda ashyiraho ingano zirabambura burya mu rwanda cyane cyane mu bugesera no mu majyepfo ndetse bahamya yuko benshi mu bapadiri bera barimo abitwa ba bayitazari gafuko na ba donati reberaho benshi baba ari n'abanyagana kuko nibo ba mbere rwabugiriye acishije abantu bacuruzaga abacakara noneho abana bo kubona yuko agenda bambura abantu baramubaza ati kurwabugiri waduhaye iboru waduhaye imari tukaguha kashi cyangwa se ukajya utureka tukijyanira abantu bawe arangije abantu twaguze ahandi ati ndakuraho iyo ati wageze mu rwanda ati nta rusohokamo ati n'inyamaswa yinjiye mu nzu y'umunyarwanda ntabwo iba ikiri inyamaswa iba yabaye inyana mu zindi ati none ngo nkure icyo utwara abantu ati ese ntacyo ati ese duha abantu nawe tuguhe kashi rwabugira ati ntabwo njyewe nacuruza abanyarwanda kuko ntabwo ari abanza baratanga ati ni gute umwami w'u rwanda yavuga yuko abanyarwanda batarabe ati wowe ati ngewe nu w'abanyarwanda ni umugaragu wabo ntabwo natanga abantu batari abanza iyo niyo politiki nicyo kikwereka uruhererekane rwa filozofi rwigenda ntekerezo ryaranze abami b'u rwanda mu mushinga wo kubaka u rwanda bagenda bahererekanya ku buryo buri muntu yagiye atera ikirenge mu kiwe mu nzitane z'ibihe mu cy'undi mu nzitane z'ibihe bitandukanye ariko bakahava bakemuye ikibazo gihari sekaronngo rati urwanda ntabwo ari urwange ntabwo nta ruguha rwabugira ati abanyarwanda ntabwo ari abanya ahubwo ngendo abanyarwanda rudahigwa ati u Rwanda sinaruguha abwira abakuru niba babiriye muri make buriya niba bari bazi icyo yari ababwiye ariko muri iyi minsi hari amagambo aje akurikirana nibuka mu ndangagaciro ziranganya kubaha perezida wa repubulika harimo ko abanyarwanda ari abe nta wazanga ngo nta wazanga ngo ashuneho abajyana ibyaha be ni umurage ukomeye ubu haribwa n'amahanga arabizi iyo umuhanga yose aravuga dukore ku muturage wa kagame urebe barabizi kandi natwe turagira tuti uzakora kuri kagame tuzamwereka buriya ni uko perezida kagame abivuga mu mvugo yahuranije kugira ngo abantu b'iki gihe babyumve ariko kera yavuga ngo abanyarwanda ntabwo ari abanjye ahubwo ngendu wabo kwitwa amazina atatu y'uruhuri nta kindi cyatumaga yitwa gutyo yagira ngo anezereze abakuru niba babiriye iyo umuntu ari uwawe nawe uba uri wowe ni rero perezida kagame ntabwo mbese nkibuka n'izindi nyandiko zivuga kera mu myanzuro ikomeye yafatwaga cyane cyane arebera abanyarwanda muri iyo myaka kuri repubulika ya kabiri batutsa bicwa mu rwanda u rwanda rugiye gushira aravuga ati mayi pipo ari dayi ntabwo nta kicara abaturage bange barimo gupfa ntabwo ntarebera iyo filozofi perezida kagame afite niyo yaranze abami b'u rwanda bariya bami bari bafite filozofi iteye ubwoba amahanga na nu batari yigezaho kwimana abawe kubimana kutabashora kwimana intore yimana indi reka dukomeze kuri mutara wa gatatu udahegwa nk'ubuteye imanzi hanyuma ikiganiro kijyenewe ku musozo ibibazo bizaza bidusanga abantu bakoresheje bwa buryo bw'ihananabutumwa ry'abazapu ya zeru karindwi iminani itatu mirongo itanu na rimwe gatandatu karindwi gatanu tuboneho dusuhuze umukunzi wacu witwa kanyambo kanyambo rero mu minsi itaha tumushakire hano twavuze amazina akomeye cyane y'ibigwi musinga ntabwo abenshi bari barizi ko yitwaga izina ry'ibigwi rye ari rugwiza kurinda weya nuko tutari twinjira mu muzu w'amateka y'u rwanda yose abami yose uko ari makumyabiri n'umunani buri mwami yazi izina ry'ibigwi harimo barusotora intare harimo mpeshakurama ibyo mvuye kuri kuri kanyambo yumvise hari amvuga ngo ndi ndi nyiri nkindi ibereye inkerandavugane se ko mpinira kuri nyiri nkindi ibereye inkera umunsi navuze intege hameze intambwe rwize rwa mutagisha nkakomeza nkagira hirya ntabwo uri kubije iteye kubitunduzamahanga ihigiro ry'ibihanya nsukabahanyabanyi mu maso ndisuno ry'ubutwari ni rero kakanyambatuma uhimbire icyivugo nawe azadutura inzoga nimamu mu minsi iri imbere turabimushakira nuko rero kuri rudahigwa umunsi ubwo tugeze kuri ku cyangwa gira uvuga gato kuri udahigwa ubundi ngira ikindi mvuga nanjye. ariko mbere ya byose wavuze kanyambare koreka mbanze ndamutse umurerwa ni umudamu ukurikirana TV ari muri kambodji iyo bigwa kanyambare aba ari mu bwongereza ndavuga uwitwa willi uri muri canada na ndahayo uri muri canada aho bakunda TV by’agahano n'abandi ntarondoye barimo mu karere uri mu bubirigi n'abandi n'abandi bari muri za senegare bose ni abanyarwanda bakunda intsinzi iti''ivi bakunda u rwanda n'amateka yarwo Turabaramukije ishya n'ihirwe muhorane u rwanda muganzanye narwo n'uko utiki'' mu minsi iri imbere uri kugenda ushotora mu minsi iri imbere tujye kuhakorera urubuga rwa whatsapp abatsinda urubuga rw'intsinzi ubwo nyaba ni abatanishwa kanyayambara mbwirwaruhame mbese namuhaye nimero ukoresha kuri watsapu nawe ubwanye isanzabera yari ananiye wowe ntabwo ari ukunanirana watsapu yari watsapu yari kuko kumara kuri watsapu amasaha abiri mba nanditse amapaje makumyabiri y'igitabo tuzabwira imfura yawe igiye kurebera ndikubere sekirotire ajya kurebera uko byifashe ni ukuzanshakira umuntu wamugana uzajya undi akamfasha kuyikoresha ntabwo ari ukwinegwisha kuko ntundi ikoranabuhanga ariko umwanya waryo niwo mvura ariko ubereye abakunzi banjye nzabumvira ndebe uburyo ntayishakaga abakunzi bacu dutashye inzovu ndende dutashye inzora dutashye inganzoga nyamibwa indangamirwa imena n'izindi ntore z'i rwanda gira icyo usozeza kuri rudahigwa ngira akantu niyivugira kuri murumuna we ntacyo nasoza kiruta icyo namuvuzeho cyane cyane kishingiye kuri filozofi filozofie igena ntekerezo y'u rwanda ariko inkingi ibereye intera ubundi nkubwire ikintu kimwe ndetse n'abakunzi b’insinzi b'insinzitivi abantu benshi batajya bamenya burya u rwanda rufite umurage ubundi niwumva u rwanda ujye wumva ibintu bibiri icyambere u rwanda ni umushinga utajya urangira ufite imirongo migari rwashyiriweho ruhangwa na gihanga na n'uwo mushinga ntabwo turawuvamo usibye ko wageze igihe ugasa nk'aho utabye waurenzaho ibisinde ariko inkotanyi z'amarere zirangajwe imbere na perezida paul kagame barawutaburura bongera kuwuha ubuzima umushinga urimo uraraninga uba urimo uragenda ikindi cya kabiri nujya wumva u rwanda ujye wumva umurage umurage w'u rwanda ukubiyemo ibintu bitatu hari umurage nakutangwa mu buryo butatu hari umurage filozofike cyangwa umurage igenda ntekerezo umurage wogoga mu maraso ugizwe na mirongo inani ku ijana ubundi buryo bw'umurage ni umurage mvugo mwana wanjye nguhaye ibi mwana wanjye nkuraze ibi ubu ngubu ufite icumi ku ijana igice cya gatatu ni umurage bikorwa nawe ugira icumi ku ijana urumva yuko rero umurage uri filozofike niwe ufite pulusa nyinshi mirongo inani ni nyinshi ari nacyo cyatumye uwawutanze gihanga abana be bawuhererekanyeee kugeza ubwo ubona bose bafite ubusa bose bafite ubusa basa batera ikirenge umwe aho akandagira undi agahangana n'ibibazo byadutse kandi akabasha kubitsinda uti bose bafite ubusa ntabwo ari ubusa nka zeru gusa kugira gusa ntabwo vuga ubudasa ubuya ni ubusa barasa nicyo nashaka kuvuga buri saa ngaho uretse gatorega wigenda turi no mu kibuneza mvugo ubundi buriya tuvuze ngo bakaba bose bafite ubudasa ubudasa seradeferanse ariko mu buryo buri pozitifu ubu ntabwo abanyarwanda ni ikibazo n'inyunganizi ntabwo ndi kukwempoza ubuze ngo abo bose bafite ubudasa bafite umwihariko ibyo byakumvikana cyangwa bagukikije ubu ntabwo abanyarwanda bigeze bagira umwihariko ubudasa buba ku rwanda n'amahanga niho tugirana ubudasa ariko u rwanda rwo abaho bose barasa ni ukuvuga ngo bafite barasa ni impanga mu mico no mu migirire gira inka n'abantu ni impanga mu mico no mu migirire mboneyeho no gutura iki kiganiro impanga zanjye agashami n'agasubyo akarabona akabuto uti amazina yabo hari na bundi mbyayi impanga kabiri aba mbere ni umuhungu n'umukobwa bakitwa umuhungu yitwa agasubyo nsanzabera gira umugore umukobwa akitwa agashami nsanzabera gira umugabo umugabo wambaye nka n'irahire noneho aba akurikiyeho undi yitwa akaraba nsanzabera gira abana undi akitwa akabuto nsanzabera gira bawe aho niba mpanganang byawe giraba gira nyungu ni ayo mpanga za ngenzi tuyike ikiganiro muze kugikurikirana kandi imana y'u rwanda ihorana namwe ni ukuvuga ngo rero n’abami b'u rwanda bahoraga ari impanga nubwo bakoraga ibikorwa bitandukanye byubaka igihugu ariko umurage igena ntekerezo umushinga filozofi yabaga ari imwe yo kurwanira igitinyiro n'icyubahiro cy'u rwanda mu by'ukuri rero ni nacyo nshimira umwami mutararudahigwa arimo ni nacyo cyatumye urwego rw'igihugu rushinzwe imidari ntetse zishimwe ceno rwamushyize mu ntwari z'imena kuko yakoze ibikorwa by'ubutwari twese twishimira kuko yimanye u rwanda yimana abanyarwanda kugira ngo bahorane umwimerere ndetse nange ubwanjye ndamuterekereye kuko kugeza na n'ubu ibyo yakoze nibyo bimpaye kubaho no kugira ijambo ndati ibyiza by'u rwanda iyo wakoze umushinga iyo wabyaye umwana iyo wubatse inzu iyo wakoze igikorwa kikuvuye mu maraso n'icyokere n'icyuya n'imitsi yawe n'iy'abawe uravuguta iki kintu ntikizahanguke izina ry'ubutwari ry'umwami wa nyuma mu bami makumyabiri n'umunani b'u rwanda ari ariwe kigero gatanu ndahindurwa izina ry'ubutwari rwe rye ni indahanguka mu kwimika cyangwa mu rwimo mu kwimika kigero gatanu ndahindurwa indahanguka nta dukodesho twabayemo aha imwe imana musharungu weya udukurya utwara abaye ntadusobanuye kuko hasomwa misa yo gusezeraho rudahigwa hakurwa umuhango babanje gusoma amesa abazungu baba baje kuyisoma barigendera boherezayo uriya musenyeri bigira umwami ngo ari ujya kumva ku musezero w'umwami ubwo bari bujya kumutabariza kuko umwami aratabarizwa ntabwo ashyigurwa noneho rero ababiri igihe basaga nkaho bavuga bati ikintu ''twashakaga twakigezeho'' niyo mpamvu babihunze batuma ba nyiramupfu nimugere gushyingura umupfu wanyu twebwe ibyacu twabirangije aho niho rero abanyarwanda nka ndahindurwa yari yaje aje gushyingura mukuru kumutabariza barangije ku irimbi kumva ku musezero w'umwami bati kirazira nta mwamutabarizwa ngo ashyirweho itaka undi atari atarimirwa nibwo bahise batangaza bati kigera indahindurwa mwenewe uyu musinga umuhindiro azunguye mukuru we ku ngoma y'u rwanda aho rero niho hatangiye imivurungano ababigi noneho barangajwe imbere n'umupadiri witwaga perodi yatangiye gushaka noneho politike y'uburyo yashyigikira abahutu barimo bakayibanda kugira ngo barusheho no kurimburana ubwami ku mugaragaro kuko kurimbura umwami byari binaniranye pe roderi umusuwi uyu ni umusuwi ni umuswisi n'umuswisi yabatwaraga intebe y'i kabgayi mu ba katurika muri dosiyezi ya kabgayi ariko kwitwa ingabo y'inda ubundi indahanguka ni ingabo ahantu benshi bashobora kuvuga bati isoko yiswe indahanguka ingoma yigahanguka burya icyo bita indahanguka ni ingabo y'indahanguka iyo ashaka ubundi igihe izina rimeze nk'ubuhanuzi bigaragaza yuko hari ingabo z'u rwanda zidahanguka zizagira aho zikanurwanira gusobanuye ni uguhanguka cyangwa ni indahanguka ni indahanguka guhanguka kuzima guhanguka ni uku buzima ni ukuvuga ngo indahanguka ni intazima nubwo tugiye mu butinde n'amasako ni muri make ni intazima ni indahanguka ni indahanguka kabyari ni uko rero burya ni izina ry'ubuhano twari tuyobeje imbaga turi tubyita imiti ikinyarwanda kigira kiraturuta kizimyakuru abanyarwanda bagundaguranye na rwo baruhanga ni indahanguka ni uko ukomeza kwitwa indahanguka ni izina ry'ubuhanuzi rihanura yuko igihe kizagera hakavuka ingabo zirwaniye ukuri ku n'amateka y'u rwanda n'ubusugire bwa muri make sinatinya kuvuga yuko izina ry'ibigwi rya kigali ndahindurwa ryahanuraga ingabo za fpr inkotanyi zaje zikagaragaza yuko ari ingabo zidahanguka zigomba kudaheranwa n'amagi yagwiru u rwanda twese tukaba tuganje tuzikesha kubaho tugifite umwuka w'abazima muri make nicyo navuga kigali ndahindurwa yaratanze ndetse yamburwa n'ingoma y'ubwami ingabo y'ubutwari bw'u rwanda arayamburwa ariko ingabo y'indahanguka iravuka mu gihumbi cyenda mirongo itanu ubundi hari ibintu burya by'u rwanda byikora ingabo y'indahanguka mu mateka y'u rwanda ubundi ni perezida paul kagame kuko igitangaje paul kagame avuka yavutse parimehutu na yavutse mu kwa cumi kuri makumyabiri na zirindwi mu gihumbi magana cyenda itanu na karindwi uburyo ni bwo parimehutu yavutse batangira uruhuri rw'amashyaka menshi nabingaba idahanguka na yagize ite yavutse burya niho ntinyirimana y'u rwanda akenshi na kenshi iyo ibonye igihugu kigiye guhirima gutana itangira gutoza urusoro rw'umutabazi rugahita ruvuka ari naho wenda tuzaganira tugera kuri perezida paul kagame intwari y'izaho y'akibonano u rwanda gukongera kubaho tukaganira byinshi byamuvuzweho kugeza na n'ubu agitwaye u rwanda imana imuha amahoro n'umugisha kandi azakomeze atuyobore kugera ku ndunduro y'ubuzima bwa benshi muri make nicyo navuga ku ngabo y'indahangurwa kigali ndahindurwa eee ndagushimiye urakoze cyane murakoze cyane nyakugira imana namwe bose mukurikira insinzitivi cyane cyane umugabo mutama uba mu buhorandi ariko muri iyi minsi ari mu rwanda nawe ndamuramukije ni umukunzi wa insinzitivi n'abandi ntarondoye bahora batubwira bati mujya mbere amateka y'u rwanda turayikumbuye nibyo rero ngurw'rwanda ruhamije igitinyiro urwanda rwagize abaruharanira ngrwrwanda rwagize rugwiza kurinda rukagira inkubito y'imanzi rukagira ingabo yindahanguka rukagira n'intwari y'izahaho perezida paul kagame icyo niikivugu nibig inamuhaye intwar yizahaho yakeneye urwanda rukongea kubaho ngaho rero imuganze mu mugirimana y'u rwanda amashyo n'amagamama amashyo n'amagana mwishyu mu rwanda umu murindwe umwanzi wo mu kirambi n'umuruzi uvuka ishyanga ishyya niyihirwe mu bihe byose